Hello guys, amazina ni Sadiki nanone mbaha ikaze kuri YouTube channel yacu Bridging the Gap online TV. Uyu munsi rero ngarutse ngira ngo mbaganirize gato kuri update ku kijyanye na stimulus check cyangwa se stimulus package. Ubushize twaganiriye kuri package yari yatanzwe n'aba republike ya trillion imwe n'ibice 32, aba demokrate bakaza kuyanga. Rero nimugoroba aba republike babashe kuzamura ayo mafaranga bisabwe na Perezida Trump ubwe, babasha kwigira trilioni imwe n'ibice 8 n'ibindi hejuru hafi rimwe n'ibice 9. Ariko kugeza isaha ntabwo ibintu biratungana, ntabwo biratungana. Gusa hari amakuru atandukanye avugwa menshi, gusa iyi package yatanzwe ifite agashya kihariye, kubera ko ari ya package y'abademokrate kugeza ubu ngubu iri ku meza. Batanze ya triliyoni 2.2, ifitemo icyabiri ku ba taxpayers bose, ikajyana 500 ku bana na 2400 ku bashakanye. Ariko iyi package nshyashya yari isohotse isohowe na republike yo, nubwo ari ntoya, ya triliyoni imwe n'ibice 8 n'ibindi hejuru hafi triliyoni imwe n'ibice 9. Yo biravuga 2200 ku ba taxpayers, cyangwa se ku bantu bariha amataxe kuri buri muntu, ndetse na 100,000, izindi zitanga 500,000. Ndetse niyo bari batanze ubushize ya triliyoni imwe n'ibice 32, nayo yatanga 500,000 ku bana, ariko iyo iratanga 1,000 ku mwana. Ubu ngubu niyo yatanzwe na republike. Nk'uko twabwize, proposition zose zigomba gutangwa, zizamara gutangwa kugira ngo ihinduke itegeko, bishyirwe mu bikorwa, bigomba gusinywa cyangwa se bigomba gutorwa n'abademokrate, bigomba gutorwa n'abadepite ariho biganjemo abademokrate, ndetse gatorwa n'abasenateri ariho biganjemo abarepublike. Rero yatanzwe n'abarepublike, nayo uwitwa Nancy Pelosi nayo yayanze. Nk'uko banze triliyoni imwe n'ibice 5, bakanga triliyoni imwe n'ibice 32, banze ndetse n'iya triliyoni imwe n'ibice 8, nayo bavuze ko idakwiye kubera ko itari yagera ku cyo bifuza 2.2. Rero abantu baribaza bati ese Nancy Pelosi cyangwa se uhagarariye abademokrate nayo kwa yanze, ese abarepublike baraza kuzamura bemere abademokrate gutambutsa ya triliyoni 2.2, cyangwa se baraza kubyihorera byose, then perezida azabashe gutangaza iye muri executive order? Abantu bakomeje kwibaza byinshi aho ngaho. Ahanini muzi ko CARES Act hari ibyo yatangaga byarangiye ku tariki 31 z'ukwa karindwi, harimo employment n'ibindi byinshi. Ariko perezida akaza gutanga executive order, yaje gushyiraho amadolari 400 yo gukomeza guhereza abantu badafite akazi, unemployed, kugeza amezi abiri ashize. Rero amezi abiri atarashira, nanone amatora ataraba, ikigaragara hakeneweho indi package. Ahanini cyane yuko ibintu bimeze nabi cyane mu ma airlines cyangwa se mu ma company akora ubwikorezi bwo mu kirere. Kwa gatatu byonyine birukanye abakozi basaga 50,000, leta ndetse harimo na Nancy Pelosi ongera gukomeza kwinginga abantu
ko babasha kuri izi kampani ko zarekira gukomeza kwirukana abakozi ko barimo kubategurira ubufasha ariko ikibazo kugeza isaha buno bufasha ntiburaboneka kandi mu bintu biteye impungenge abayobozi nubwo batari gufata umwanzuro nubwo bananiwe kumvikana nuko imigi myinshi irimo abakozi barimo kwirukanwa imigi ikomeye iri nayo ivamo abantu iri nayo irimo abantu benshi batora hari ama state bitango swing state harimo za Pennsylvania n'izindi ziri mu ziri gutakaza abakozi benshi abantu bakabibaza se rero bikabiteye impungenge cyane nko ku ruhande rwa perezida kuvuga se ni gute bazamutora abakozi barimo kwirukanwa kandi ntibabafashe kuko muri aya mapakeji ya matriyoni mwumva harimo amafaranga menshi cyane yo kujya gufasha amakampani ya rutura nk'izo zitwara zikora ubwikorezi bwo mu kirere haba harimo ibya employment haba harimo gufasha amaposta haba harimo gufasha iposta bamaze kugena amafaranga yayo ku ruhande ariko nanone harimo gufasha amastate n'imigi ibintu bitandukanye ikintu batumvikanaho cyane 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 ni unemployment kuko abarepublika baratanga 400 abademokrate bagatanga 600 n'amafaranga y'amastate n'imigi abarepublika baratanga make cyane abarepublika bagatanga menshi aho niho hari itandukaniro ahanini yuko Trump we yumva ko nkuko yabitangaje ko amafaranga yo kujya gutanga guhereza imigi irimo abantu bamwe batanakwiriye kuba bafashwa na leta abishya muri politike ze nyine ariko kandi Nancy Pelosi nawe akamushinja yuko atitaye ku Banyamerika hano harimo rero imikino myinshi ku bijyanye na politike n'amatora Nancy we aziko bakeneye gutambutsa aziko perezida akeneye gutambutsa stimulus package kugira ngo atorwe abone amajwi yo gutorwa niyo mpamvu agumisha stimulus ashyiraho menshi kugira ngo ase nabananiza swate bayemere bigaragare ko babarwaniriye cyangwa se perezida byange bigaragare ko ishyaka rye ryanze gutambutsa ubufasha kugira ngo urumva rero harimo pressure y'amatora nayo ifite ikiri gukena kinini kuva ibi stimulus package ya kabiri yatangiye gutekerezwa ibyo rero ni comment zigenda zitangwa n'abantu batandukanye views z'abantu batandukanye ndetse n'abayobozi rimwe na rimwe nabo bakivamo bakagira ibyo bashyira hanze bigaragara ko bishobora kuba bifite aho bihuriye cyane icyo rero nicyo abantu bose bibazaho gusa nanone hasigaye iminsi itarenze 25 kugira ngo amatora abe ikindi hakaba hari undi muntu ikindi gikorwa abarepublike bashaka gukora vuba amatora atari yaba harimo gutora umuntu uzasimbura umukecuru uherutse kwita Imana wakoraga wari umucamanza muri Cour Supreme cyangwa mu rukiko rw'ikirenga uyu mwanya rero baranga ko amatora ageze batari bawushyiramo undi muntu hakagira ukuntu Biden yatsinda amatora cyangwa se abademokrate rero batwara umwanya wa president bashaka gushyiramo umuntu wabo niyo mpamvu rero bashaka gukoresha ko batazi ikizava mu matora bagafata uyu mwanya uyu ni umwanya ukomeye wo mu rukiko rw'ikirenga kuko aba ari imyanya mike kandi umwanya ubuza ushobora kubona ni umwanya mboneka rimwe n'abantu batarenze 9 bakora mu rukiko rw'ikirenga kandi ni pozisiyo ishobora gutorerwa ubifite manda y'imyaka iri hejuru y'10 urumva ni umwanya mboneka rimwe niyo mpamvu bashaka kuwurwanaho cyane kurusha nuko bya stimulus check babitaho umwanya ariko nanone nabyo bishobora kubabuza amatora kuko n'abaturage bazatora aha rero niho ruzingiye ariko ikigaragara bari bugufi cyane bari bugufi kuko uvuye kuri 2.2 ukajya kuri 1.9 bari bugufi bahereye kuri 3.4 abandi bahera kuri 1 trillion urumva rero bagiye bamwe bamanuka abandi bazamuka ariko ikigaragara Nancy Pelosi ntashaka kuva kuri 2.2 trillion aho niho yagumye ahamaze igihe abandi bo bari guhendahenda bazamuka cyane buri munsi
ikigaragara cyo rero byanga bikunda haraho baza guhurira kandi nibatagiraho bahurira president ashobora gutangaza executive order akayitanga ku giti cye kandi sibyo atabikora ubwo nyuma y'amatora yaba aramutsa towe akaba yatangaza imigambi ye mishya ku kijyanye na stimulus check cyangwa se abademokrate baramuka batowe ikigaragara bazatanga package ahubwo iruta izi zose turimo kuvuga bashobora kugenda bakegura imwe yabo ya kera ya triyoni eshatu cyangwa se eshatu n'ibice bine ikariyo bashyiraho mu gihe wenda baba barabonye imyanya myinshi muri sena bakaba bafite na perezida urumva icyo gihe babakora icyo bashaka ayo mahirwe nayo barabona ko ashoboka niyo mpamvu badashaka kujya hasi cyane ariko kandi kigaragara abarepublikani nabo bashobora kuzamuka kugira ngo bigaragare ko kudatanga stimulus check bitaturutse kuri bo urumva rero biraho ngaho imishyikirano iracyakomeje ariko ikigaragara imishyikirano ntakiri kugeraho vuba kandi iminsi isigara ari mike ariko ikigaragara ni uko bose bafite ubushake ibyo batumvikanaho ni bimwe cyane ku ma state n'imijyi amafaranga bagomba kubihereza ndetse n'ari ya employment rate ko bose bahemeye icyo batemeranyeho n'umubare ariko urebeye kure gusa nuko byose impamvu harimo amananiza bamwe bari kunaniza kubera impamvu z'amatora n'abandi bagashaka kunaniza kubera izindi mpamvu zabo bityo murakoze cyane rero gusa amakuru dufite kuri COVID-19 nuko mu Burayi yatangiye kuzamuka cyane kuva yatangira imibare bigeze kuri coding Burayi minini ni 75,000 buri munsi ubu rero bari kuri coding 60,000 byatangiye kongera kuzamuka bye byamanutse cyane ariko mwibuke ko iburayi niho imbeho ihera ubu ngubu iburayi harakonje kurusha hano muri Amerika so bivuga ngo rero hano naho imbeho niyongera igihe cy'ibicurane kikagera aba na covid ishobora kwiyongera iyo ni imibare itangazwa n'ama university akomeye nka Hopkins University ndetse na CDC ikigo gishinzwe indwara z'ibyorezo murakoze rero mukomeze kwirinda ndetse tubifurije icyumweru cyiza ciao.